Mperutse kujya ku musozi aha tugiye kuri Sinayi, ni kure pe, ariko haba amavuta, ndakubwiye ngo haba amavuta. Yego, ndagerayo. Uyu urihangana, mperutse kujyayo nsanga hariyo umupasiteri ngo niba yari yaturutse i Cyangugu. Yego. Ariko yari afite amavuta. Rahira. Ndakubwiye ngo yari afite amavuta. Nizere ko ndamubonaho. Yesu aza kubona igitangaza cy'Imana. Nananiwe, mfite ibibazo. Oya, uyu musozi nta muntu uzamuka ngo atahe uko yaje. Mfite ibibazo biremereye. Wowe umutima wihange ku Uwiteka gusa, ibindi byose birakoreka. Mutararangiza kuzamuka ndabirambiwe, muturinde kubera ko inyuma ndabona hari abantu bananiwe. Yego, turabarinda. Turinde kubera ko uyu musozi watubijije ibyuya pe. Ariko Imana itubone, ni ukuri kw'Imana. Bari abantu bananiwe binarumvikana. Birahuzo. Karame. Umeze ute mwa? Uyu musozi ni danje, watubijije ibyuya. Shaka tugende, ni ukuri Imana hari icyo irakora pe. Uriya musozi Imana itubone, ni ukuri kw'Imana. Imana itwumvire. Yego yego. Mukozi w'Imana uri imbere. Karame karame. Araje. Turinde twananiwe. Yenda kuza dore. Inyuma hari abantu bananiwe cyane, mugenda gahoro. Ngaho munyarutse Imana izabagirira neza, munyarutse. Cyane nyine ndakomeye tu. Nese sheri ko wari warabuze. Cya bundi wowe wariburishijwe nyine. Ntabwo waruheruka ashaka kuza gusenga. Nguhamagara kuri telefone ngakubura. Oya sheri, ako sheri wari wambona? Ngubona mu byenda se. Umva ntabwo wari wambona, reka nze nkwereke nkweho bino bintu byo mu rusengero. Kufite nyashi. Randebera ra. Usambonye. Ariko nanjye mbonaga ndumbusaza buriya ngewe iyo byanjemo neza. Iyo byanjemo umva. Urabona ko ndi mwiza. Bogari. Yewe we, akisheri wanjye Mana yanjye. Mbese sheri imeze bite? Ngo sheri Mana we. Ako sheri ibi bintu tuba turimo twambaye bino bintu bituma tuba babi. Wowe ndagukunda cyane cyane cyane. Ndagukunda cyane. Se ibintu byo mu butayu twazabivamo. Mo bebe. Kwaba ari byiza. Mana we, nyine sha ndagukunda. Ibi ni ibiki? Nanjye nuko tu. Ndari we uri umupasiteri utuyoboraga. Wagasaza wenda kwiyana. Ndagukunda cyane ni ukuri. Ariko komenya mwanyitiranyije. Rekana nawe. Urari mureke. Uyu si umukirisitu dusenganagara. Mureke uriya twikomere gutya. Sheri je t'aime. I love you. Ibi si ni ibiki mwokabyara. Reka mbahamije. Navutse kugwa rwabugire, reka mberekesha. None se sheri imeze sha nayo ngukumbuye tu. Umva uzajye wiyambarira uku nguku. Akora bibona kumba nsa neza. Ndakwemera pe. Ndabahamije. Dusa neza. Umva cyane Mana we. Pe. Umva bino byo gusenga biradusubiza. Sinzi na mugore wacora. Wowe uzajye wambara uko nguko ndabikwemereye. Umva nta kibazo, ni ukuri kuba ubinyemereye Mana nzajya mbyambara. Agasatsi keza. Ingo pe ukabona. Umva bafite agasatsi keza noneho Mana mbandi kuri nyashi. Yewe surihe? Ndagogiye munze ku misiyoni. Nuko ira ndagukunda cyane Mana we, umva ndagukunda. Banguka uce hahandi mu kabande. Twaguma gutya. Umva ari dushaka. Wa mugabo umupasiteri mugabo wawera. Nitugeyo twigumire gutya pe. Afitanye n'igikobwa hano kingana n'umuhini. Ariko nakirengeje ngata nabafashe. Banguka nabagwaditse nabarengeje gakondo yanjye. Abasogokuruza babafashe. Sinzi byarimo mureke. Ni hahandi hamwe n'ikivumu ihute. Ubwo uraza uri kugayagaya. Ndimuvaho sha. Sirigira vuba. Nyemerera Mana. Abakuba maduke. Ndane nawe. Mu butayu nta byiza barimo ibyiza. Abagwagitse nabira maduka. Nyemerera Mana. Oya. Ngendane nawe. Mu butayu ni byiza bibayo. Ninjye umwaye gutya twari twababuze. Ngenderera Mana. Ego. Ngendane nawe. Umwaye. Mu butayu nta byiza. Bizabibayo. Oh, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Oh, twabarinze disi. Twabarindiriye mwadusize. Twari twababuze. Kuturangire twageze hano turangije Ahure n'amacinya ariko uri kumwaza weho. Yewe. Twari twababuze. Uri Kenya sha. Twagusize uri he? Igihe twabashaka. Ni ibiraya. None si koko.